Amina, haleluya. Amina. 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 Uraho torero ry'Imana. Imana ibarinze neza mu bigaragara. Umuntu abarebye murakeye kandi mufite inzara n'inyota byo gushaka Kristo. Haleluya. Kuko abadafite inzara n'inyota zo gushaka Kristo ntabwo babonetse aha ngaha. Bagiye bareba urugendo, abandi bareba aho bagiye n'icyo bagiye kuhakora. Baravuga ati ariko ibi bintu reka tube tubiretse tubigendemo gakeya. Haleluya. Ariko iby'uru rugendo Kristo we yabyitegereje arabireba, avuga neza iby'iminsi imperuka, iby'iminsi ya nyuma itegura kugaruka kwe, ko abantu benshi bazaba badakunda inyigisho nzima, badakunda ijambo ryayo, ahubwo abantu bazaba bakunda ibihwanye n'irari ryabo. Uko umutima w'umuntu rero uko umuhatira kumva ijambo ry'Imana, niyo mpamvu ahirimbanira ashaka gushaka Kristo. Haleluya. Hanyuma udafite ijwi rimubwira ngo jya gushaka Kristo, ahora ajya gushakisha ibindi bintu bitari iby'umumaro. Haleluya. Yesu Kristo ahuye n'umusamariyakazi kuri iriya riba, aramwitegereza aramubwira ngo mpa amazi. Samariyakazi aramwitegereza avuga ngo ariko se abayuda n'abasamariyakazi ko nta sano bafitanye, uranyaka amazi uri mu ntoki? Yesu Kristo aramwitegereza avuga ngo niba wari uzi gusabye amazi uwo ari we. Muri ino minsi rero abantu turi guhirimbanira gushaka ibidafite umumaro. Niba buri muntu wese yabashaga gusobanukirwa igifite umumaro mu gihe cya none no mu gihe kiri imbere, ntabwo yakabaye yararyamye yarasinziriye, ntabwo yakabaye yararambaraye, ahubwo yakabaye ashakisha uburyo yumva ijambo ry'Imana. Haleluya. Hari ikintu nageze aha ngaha ndatekereza ndibaza nti ibikorwa byose hari igihe gishobora no kuzagera umuntu akajya yenga ubushera agatumira abantu, akaba afite icyo kunywa kiri aho ngaho, abantu bakagenda bagasenga Imana nk'abantu bagiye kunywa. Ega bene data, rega kino gihe turimo ni igihe gikomeye. Nkunda kubwira abantu muri ino minsi, ndi kubwira abantu ngo burakeye batubone. Ayiwe, hey, icyo nzi cyo ntabwo nta jambo na rimwe umwami Imana yigize avuga rizagenda ubusa, kuko ari ibigomba kujya ku murongo. Hanyuma intwari n'intwarane bikagaragara. Umunyerondo nyakuri w'umwuga n'abatari abanyerondo b'umwuga bakicangura. Sigaye nkunda kubwira abantu nkabwira nti buriya abanyerondo bivanze n'ibisambo, kubera ko ibintu bicyoroshye, nta tandukaniro rigihari. Bamwe baragerageze barabati reka dushyireho izi nkoni nk'iz'abanyerondo b'umwuga, dushyireho imyenda, ibyo birananirana. Abantu rero bagenda bivanga, ntabwo ushobora kumenya umunyerondo w'umwuga n'igisambo. No muri uru rugendo turimo abantu baracyari benshi kandi bagomba kugabanuka ku kagezi. Akagezi
abantu bagomba kongera kwicangura. Ntabagiye basigara se, n'ubu bakomeje gusigara. Ushobora kubona uwaje uyu munsi n'ejo uratazagaruka, kubera yuko iminsi iruhije abagezi. Abantu bari kwirukanka kuri viziyo, abantu bari kwirukanka bamaze kwibagirwa. Ariko ijambo ry'Imana ryabwiye Abisirayeli ngo nimumara kugera mu gihugu mugiyemo cy'isezerano, muvuye muri Egiputa, muvuye mu buretwa, ntimuzibagirwe. Ariko abantu benshi baribagiwe. Utekereze neza naho ibyo wavuganye n'Imana, wavuganye na Kristo ugihamagara, wahise uracyabirimo neza. Yesu natugire neza. Ijambo tugiye kuganira ni ijambo rifitwe nk'ingorora, rifite umutwe uvuga ngo ingororano ku barinze umwambaro. Ingororano ku barinze umwambaro. Umwambaro tuvuga ntabwo ari imyambaro twambaye. Umwambaro tugiye kuvuga ni umwambaro wo kwizera no gukiranuka no kwihangana no kurindira. Haleluya. Amen. Kuko iyi myambaro twambaye igisasa, ariko agakiza, ubugingo twahawe na Kristo, umwana w'ikinege wavuye mu ijuru kwa se, agasiga igitaramo gishyushye, akamera gusiga abamuririmbiraga, abaserafi, abakerubi, abakuru 24 n'ibizima. Iyo byose akemera kubisiga, akaza agapfa urupfu jyewe nari nkwiriye gupfa, nawe wari ukwiriye gupfa, akaduhindurira imyambaro twari twambaye, imyambaro y'ubushwambagara. Umuntu ukora ibyaha, umunyabyaha wese, ntabwo aba yambaye mu maso y'Isumba byose, agaragara nk'uwambaye ubusa. Hanyuma Kristo araza aratwambika, aduhindura abana, aduhindura ubwoko tutari ubwoko. Uwo mwambaro yadusigiye, ese uracyawurinze? Mwambaro wo gukiranuka, mwambaro wo kwizera, mwambaro wo kubana n'Imana, mwambaro wo guca bugufi, mwambaro wo kurindira gukomeza gukiranuka kugeza umunsi tuzahamagarwa. Ese uracyawurinze? Yesu natugire neza. Haleluya. Amen. Ingororano kubarinze umwambaro. Kadusome ijambo ry'Imana riboneka muri Matayo, igice ni cya 22, umurongo wa 11 n'umurongo wa 12. Matayo igice cya 22, umurongo wa 11 n'umurongo wa 12. Twumva ko watubwira. Umwami yinjiye kureba abasangwa, ababonamo umuntu utambaye umwenda w'ubukwe. Aramubaza ati, mugenzi wanjye, niki gitumye winjira hano utambaye umwenda w'ubukwe? Nawe arahora rwose. Yesu naturengera. Uyu ni umugani Yesu Kristo yaciriye iteraniro, ababwira iby'umunsi w'ubukwe, ko habayeho igihe umwami ategura ikirori. Amaze kugitegura, atumira abantu, abahereza invitation, abahereza ubutumire. Ubutumire bwanditseho yuko buri muntu wese hari ibigomba kumuranga, hari imirimo agomba kuba afite, hari imyambaro agomba kuba yambaye, hari uko agomba kwitwara. Bose abari batumiwe barabimenyesha. Nk'uko nawe ugihamagarwa cyangwa ukimara kwemera gukurikira Yesu Kristo ko ari we mwami n'umukiza w'ubugingo bwawe,
wahise wemera kwambara uwo mwambaro wo gukiranuka no kwizera. Ese uwo mwambaro uracyawambaye? Ujya kuza muri urugendo, ujya kuza mu inzira, ujya kwemera gukurikira Yesu Kristo, ese ntabwo waba waragendeye mu kigare? Abona abaririmbyi bararirimba, abanyamasengesho barasenga, amakonseri arabaho, hanyuma ukagendera mu kigare. Ese uru rugendo wabanje kumenya neza yuko muri uru rugendo bisaba kwitwararika? Muri uru rugendo nta mahoro arimo. Mbatangariza ikintu nta muhari muri uru rugendo. Muri uru rugendo ni uguca mu ntambara, ni ukurwana. Ni ukurwana n'ibigaragara n'ibitagaragara. Ni ukurwana n'ibifatika n'ibidafatika. Ibyo wumvisha amatwi yawe n'ibyo utumva, kandi ukazagera ku ntsinzi. Haleluya. Amen. Ni igihe cyo kugira ngo urebe umwambaro wawe, uburyo uburinzi w'agakiza. Ngo hanyuma ngo abwira ngo abagaragu mu gihe yaramaze gutegereza umunsi w'ubukwe wageze, arababwira ngo ukwe bwiteguwe, ibyo kurya byateguwe, ibyo kunywa byateguwe, ngo ariko abatumirwa ntabo ndi kubona. Haleluya. Amen. Abatumirwa ntabo ndi kubona. Isaha nayibabwiye yo kuba ikirori kigezeho, kandi ibyo kurya byateguwe n'ibyo kunywa birahari. Ngo abwira abagaragu ngo nimugende. Haleluya. Amen. Nimugende mu nzira nyabagendwa, mu mahuriro y'inzira, mu mahuriro y'imihanda, mubwire abantu ngo ari ku bukwe bwateguwe. Haleluya. Amen. Bene data bavandimwe, ntabwo iki gihe turimo ari icyo guceceka. Ni igihe cyo kugenda mu bihanamanga, mu mifatange, mu mahwa, mu bunyereri, mu ntambara nyinshi, tukagenda twamamaza kugaruka kwa Kristo. Haleluya. Ngo abantu bose baze basange Kristo kuko ubukwe bwarateguwe. Haleluya. Ngo kandi ikirori cyarihimbanije. Ibyo kwakiriza umugeni, ibyo kwakiriza umukwe, ibyo kwakiriza abatumiwe birahari. Haleluya. Amen. Ingororano z'abihanganye ni ukwizira hari, kandi zizaza kugira ngo buri muntu wese agororerwe ibikwiriye ibyo yakoze. Haleluya. Amen. Abagaragu babo baragiye, bahagaze mu nzira, bahamagara abantu. Baraza ngo inzu ngo iruzura. Imaze kuzura, umukwe araza. Haleluya. Amen. Ntabwo resebusiyo y'Imana, ntabwo kwakirwa kw'abatumirwa, ntabwo kuzabaho umukwe atabanje kuzenguruka. Haleluya. Amen. Umukwe azabanza azenguruka, rebe se koko abantu nta bizinga bafite. Ese abantu imyambaro yabo ntabwo yigize yandura, nta cyayangirije. Icyangiza imyambaro y'abagenzi ni ukutihangana no kugamburura mu kwizera, ni ukuninira umwuka w'Imana. Umwuka w'Imana akubwiye gukora ntubikore, ni ukutumvira ijambo ry'Imana, ni ukugenda uko wishakiye, ni ukwica amasezerano wagiranye na Kristo. Yesu natugire neza. Amen. Ongera wibuke, nanjye nibuke ibyo navuganye n'Imana. Iyo abantu bagiye kubatizwa, bagirana isezerano, bakavuga ngo haba mu mvura, haba ku zuba, haba mu byago, haba mu makuba, sezeranye gukorera Imana. Haleluya. Amen. Ese ayo masezerano muracyayazirikana? Ese ayo masezerano muracyayubahiriza? Haleluya. Amen.
Umuririmbyi yaririmbye ngo isezerano wampaye mwami ngo nzarigumamo, ngo ku munsi nageze iwawe nzabigushimira. Isezerano rirabagarirwa, isezerano rirarindwa. Isezerano iyo rigiye gusohora rigomba kugeragezwa. Isezerano ni nka zahabu. Kugira ngo zahabu ibe zahabu nziza nuko icishwa mu muriro. Kugira ngo isezerano risohore rigomba guca mu ntambara. Kugira ngo rijye gusohora neza, wa muntu waribwiwe amaze kugera ku kigero gikwiriye. Haleluya. Nkabwira abageragezwa ngo nimwihangane kandi mukomere kandi mushikame, mugume ku rugamba, mugume mu ntambara. Kandi umurwanyi utanga imbaraga nyir'urugamba arahari ngo adufashe muri urwo rugamba. Amen. Ariko ikibazo gihari muri ino minsi ni uko dushaka gukoresha imbaraga zacu. Imbaraga zacu nta kintu zishoboye, ahubwo Kristo yadusigiye umufasha w'umwuka wera ngo adushoboze ibyo tutakishoboza. Kubera iki turwana ibyacu tukarwana n'iby'Imana? Nubona imbaraga zawe zirangiye, bwira Kristo ngo we nyir'umurimo, nyir'urugamba, manuka wongere urwanirira ahantu ntabwo nahikura. Ariko turabana tukareba ku bana bacu, tukareba ko tuvukana, tukareba ku miryango twashatsemo, aho ntabwo Kristo yaza. Ibyo byose iyo wamaze kubivaho, wamaze kubireka, ugatekereza neza ko Kristo ari we nyir'imbaraga, ari we nyir'ubushobozi, nibwo amanuka akakurwanirira. Ariko kubera yuko turi kureba hafi tugatekereza hafi, turareba kuba ture tukareba kubavanye ngo n'ibisubizo byacu bizaba. Ushobora kuburara ibiryo bifite nka bimera, ntabwo bikwiye kuguca kukwizera, kubera ko ntabwo ariho gusubizwa kwawe kuri Imana. Hari izindi nzira izaca. Eliya mu gihe yari yahunze ntabwo yari azi icyamutungiraga kuri kariya kagezi, ariko Imana yaravuze ngo itegeka ibikona bikajya bimushyira inyama n'umutsima n'amazi. Haleluya. Amina. Igikona gikunda inyama ariko kikayijyana kikayigezayo. Haleluya. Reka twaguke mu kwizera, twe guhanga amaso ku bifatika ku byo tureba, ahubwo duhanga amaso kuri Kristo. Niho ubutabazi bwacu buva. Ubutabazi bwacu buva mu ijuru, ntabwo buva ku bana b'abantu. Amen. Iyo twashyize ubutabazi bwacu ku bana b'abantu, ntabwo ukomera mu by'uru rugendo. Kandi Kristo yaravuze ngo ushaka kunkurikira, ushaka kunkorera, niyiyange kandi asige byose. Haleluya. Iyo wasize byose, ntabwo uhanga amaso ku bifatika, ntabwo uhanga amaso ku bavandimwe, ntabwo uhanga amaso ku baturanyi, ahubwo uhanga amaso kuri Kristo. Yesu natugire neza. Igihe turimo rero, twitegure turinde imyambaro yacu, mwambaro wo kwizera, mwambaro wo gukiranuka. Ngo maze abagaragu baragenda bajya mu nzira, barahamagara. Icyumba sare yo gukoresherezamo ikirori iruzura. Ngo umukwe ngo araza, arazenguruka abanyuramo, aritegereza kuri buri muntu wese, yitegereza ku mirimo, yitegereza areba neza kuri bwa butumire yatanze, areba ibyo yavuze byose: kwirinda ubusinzi, kwirinda ubusambanyi, kwirinda ubujura, kwirinda amagambo, kwirinda amatiku, kwirinda kugamburura n'ibindi byinshi, ingeso za kamere zose arabirebaho. Aragenda abona nk'umuntu utambaye umwenda w'ubukwe, aramwitegereza, aramubwira ngo mugenzi wanjye, ko nakubwiye ko natanze amatangazo mu isi yose, itangazo rikagera kuri buri muntu wese, uwumva n'utumva, ureba n'utareba,
uwize n'utarize, ukomeye n'uworoheje, niki cyatumye uza mu kirori utambaye umwenda w'ubukwe? Ngo nawe ngo arahora rwose. Bene data bavandimwe, nta rwitwazo ruri imbere ya Kristo, imbere y'iriya ntebe. Ntawe uzavuga ngo ntiyumvise. Aho waba uteranira hose waba udaterana, muri uyu mudugudu niba twawujemo, iri ni ikondera ryavugiye muri uno mudugudu kugira ngo abantu barusheho guhunga bitegure kugaruka kwa Kristo, kugira ngo abantu barusheho kurinda imyambaro yabo ariko gakiza, kurinda ijambo bumvise. Amen. Uwumvise wese azabazwa ibyo yumvise yari akwiye gukora ntabikore. Turasaba kugira ngo buri muntu wese umwambaro wo gukiranuka, umwambaro Kristo yaje avuye mu ijuru akaza kutwambura ibishwambagara, kudukura mu mwambaro w'ibyaha akatwambika umwambaro w'ubugingo wo gukiranuka wo kwizera kugira ngo tuwurinde. Nta rwitwazo na rumwe ruzumvikana imbere y'intebe y'Imana. Ntabwo uzabangwa ariko ngo umugabo cyangwa umugore cyangwa abana, oya, kizumvikana uko warumviye imbuzi. Haleluya. Ni igihe cyo kugira ngo buri muntu wese arwane intambara bucece kandi agire kwizera ibyo yabitse, ibyo yabwiwe byose abibike mu mutima we. Haleluya. Dawidi aravuga ati nabitse ijambo ryawe umutima wanjye byo ndagucumuraho. Haleluya. Wabitse ijambo rya Kristo umutima we, ntabwo ashobora gusitara, nta nubwo ashobora kubivamo kubera ko hari umwuka w'umukomanga. Haleluya. Ariko muri no minsi njya ndeba nkitegereza ngasanga hari abantu bari baramaze kubaka inyubako ndetse zikaba zari zikomeye, bari barazubatse ndetse n'ahantu heza, ariko bakaba barazishenye, barazisenyeye bo ubwabo. Yari inzu y'amagorofa maremare cyane, ariko muri no minsi bari kuzisenya, bari kuzisenyera. Nta nubwo ari umwanzi waje ngo azibasenyere, bo ubwabo. Bene data bavandimwe, ibyo wagendaga wigisha, amasaka wari warabibye, imbuto nziza z'indobanure ntabwo uri kuzibibura. Mu miryango tunyuramo tugendamo, mu bo dukorana, mu bo twiriranwa, ese mu kanwa kawe haracyavamo ibiryohereye? Haracyavamo imbuto zitunga abagenzi? Ese nta bantu uri kubera ibisharira? Ese nta bantu uri kubera igisitaza? Bene data bavandimwe, igihe turimo ni igihe cyo kuvuga dushize amanga, ni igihe dukwiriye kuvuga dushaka kugira ngo ibyo tuvuga n'ibyo dukora bigendane. Haleluya. Ibikorwa n'amagambo bibe byuzuzanya, imyambarire yacu ibe ibigaragaza, imigendere yacu, iminywere yacu, mu bo tugendana bigaragare neza uko dutwaye ibyasezeranijwe, bigaragare neza uko hari ibibitiro bya Kristo tugendana nabyo. Haleluya. Maze aramwitegereza aramubwira ati mugenzi wanjye, niki cyatumye uza mu bukwe utambaye umwambaro w'ubukwe? Nawe ngo arahora rwose. Bene data bavandimwe, iby'urugero byose nta kintu na kimwe cyabaye ubwiru. Icyo Kristo atasize avuze, umwuka wera yaragisobanuye ko tugomba kunyura inzira Kristo yanyuze, iyo abahanuzi baciye, iyo intumwa zaciye,
ariko tugakomera tugakizwa. Amen. Bene data bavandimwe, nigitumye imyambaro yanyu, imyambaro yacu ihinduka, yongera guhinduka ubushwambagara? Niki kibagamburuje muri urugendo ko nta sezerano dufite yuko isi izahoraho tugenda mu mahoro? Urasabwa gukiranuka kuva mu gitondo kugera na nimugoroba, utitaye mu bigukurura, mu biguhanda, utitaye ku ntare zizirikiye hafi y'inzira. Nyakunda kugira ngo hari n'igihe ziba zaranapfuye, rega ari ibibumbano bahashyize, ibibumbano ugasanga babishyize hariya byarasinziriye, biraho ngaho n'ibibumbano, ariko ukabigeraho ugasubira inyuma kandi bidakora, ntibivuga, nta na kimwe bikora, ariko ukahagera ugasubira inyuma. Bene data, ibintu biduca intege nta mumaro bifite. Igifite agaciro ni ukumenya aho turi kujya. Haleluya. Aho turi kujya ni bugufi bwacu, aho turi kujya ni hafi yacu, ni mu munezero. Haleluya. Ese nutinya urugamba uzirata iki rugera imbere y'intebe y'Imana? Tugomba guca mu bikomeye kugira ngo tuzahinduka abakomeye. Ariko abantu muri minsi barashaka gukomera. Abantu bari gushaka gukomera, ariko nta gihe dufite cyo kugira ngo dukomere muri ino si. Aho twifuza kujya ni iwacu mu rurembo rwa Yerusalemu. Haleluya. Rero akimara kumwitera aramubwira ati, rero mugenzi wanjye, ubwo utambaye umwambaro w'ubukwe, ngo abwira ngo abagaragu baramufata, baramuboha amaguru n'amaboko, kubera yuko ururembo rw'ijuru cyangwa kuri resebusiyo y'Imana cyangwa abatumirwa bazakirirwa, rwa rwobo rwavuye kure rugaruka hafi y'amarembo byazakorerwa ibirori. Haleluya. Rwarimutse. Niyo mpamvu abantu turi kugenda ikigare kivunge, usinzi akaririmba n'utari umusinzi, umusambanyi akagenda agatwara ibiyaka nigisha akajya n'ibiki byose. Ni ukubera ko rwa rwobo rwimutse. Turi mu buntu, twagiye mu buntu, turi mu mbabazi, urwobo ruhita rwimuka. Rero niyo mpamvu Yesu abwira abagaragu ngo, yemwe mwabagaragu mwe, uyu muntu utambaye umwambaro w'ubukwe nimumuboha amaguru n'amaboko, mumujugunye muri rwa rwobo, ariyo nyanja yaka umuriro n'amazuku. Niyo mpamvu abantu babibamo none ukayibona yuko ari abagenzi nyabagenzi, nyamara baraguye. Abantu barasinziriye, abantu bararambaraye, abantu bamaze kuva mu mitima yabo. Ntabwo mu mitima yabo hakiri mu inzira z'igisiyoni. Ariko naje kubibutsa mbabwira ngo mwongere musubire ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi. Mwibuke uko abahanuzi bagenze, mwibuke uko intumwa zagenze, abakera, kandi tubafateho nk'icyitegererezo cyo kurenganwa. Bararenganijwe, barakomeza barakiranuka. Niyo mpamvu bari ahantu barindiriye kugira ngo turagaruke ibyasezeranijwe. Ngo baramuboha bamujugunya muri rwa rwobo. Haleluya. Umuhango wo kwakira abatumiwe ntabwo uzaba umukwe atabanje kunyuramo, azabanza kwitegereza. Twebwe turareba hafi, ntabwo tureba kure, ariko we n'umutima wawe urireba muri iyi si. Nanjye nkimenya, nakwibutsa nkubwira ngo umenye yuko kuri kiriya gitaramo ntawe uzakijyamo atambaye umwenda w'ubukwe. Amen. Mwenda w'ubukwe urasaba gukomeza gukiranuka no kwizera, ugakomeza kwa mu mwanya wahamagawemo, ugakomeza ukarindira Kristo, kandi ukaba uzi neza yuko ugomba kumera nka bariya bakobwa batanu bari bafite amatabaza yabo. Amatabaza agahora nk'amavuta, amatabaza yabo agahora yaka, bareba ko amavuta arimo kandi amavuta ahagije kugira ngo umukwe naramukaje
bazacane bamwakire. Ariko abantu benshi bafite amacupa nta nubwo bajya bayareba. Amacupa yaratubaguritse kubera umugesi, ntago bakijya kujya kuyasharija kongeramwo amavuta. Ariko uyu munsi icyamba buri muntu wese akongera agatekereza akareba ku icupa ryiwe ririmo amavuta, ku itabaza ryiwe, ese amavuta arimo arahagije? Ese umwambaro wanjye nta bizinga byajeho? Bene data, ibintu bitera ibizinga ni byinshi: kugamburura, kuninira umwuka w'Imana, kudasoma ijambo ngo uryumve kandi uryumvire icyo rigusaba, gucika intege, amagambo adahesha Imana icyubahiro, inzika, ubusinzi, ubusambanyi. Hari ibintu byinshi byangiza umwambaro w'umugenzi. Ariko bene data, umunsi nabibutsa kandi niyibutsa kugira ngo twongere dufate umwanzuro uhamye, twongere turebe imyambaro yacu, kugira ngo ubwo umukwe azabaje kureba abasangwa, azabaje kureba abatumirwa, azasange imyambaro yacu nta bizinga birimo. Izina ry'Imana yacu rihabwe icyubahiro. Amen. Data wa twese, Imana yacu bwite, umutabazi, umurengezi, ijambo ryawe nitabaza, ijambo ryawe ni urwego, iri ni ijambo wandikishije ngo ridushoboze Mwami kwitegura, twitegure kuva tugihamagarwa kugeza Mwami uduhamagaye. Iriherekeze Kristo, sobanurira buri muntu wese, kandi iri jambo ryagure mu mitima yacu, rizabashe kugera mu mpande zitandukanye. Kandi Uwiteka, embura itorero ryawe mu gihe gisa nk'iki. Abari basuye inyuma Mwami bongerera imbaraga, abari bacitse intege Mwami nubakomeze, bagarure mu murimo Mwami, ongera Mwami guhirimbana Mwami. Kandi Uwiteka, ibarwanya Mwami ibirwanye Mwami, ibahiga Mwami ubihige, hagarika ubutware bw'umwijima, mbaraga za karande, ibitero bya Satani, tubikujeho ubutware bwa Kristo Yesu. Mana nyir'ubuntu, herekeza ijambo ryawe, kandi buri muntu wese Mwami yongera kumva bundi bushyashya, cyangwa buri muntu wese Mwami akongera kumva mbaraga za Mwuka Wera ziri muri we. Haleluya. Amamara Kristo, amamara razana ngo nemeni atayaza, amamara mu bagabo waraboti ngizania, amamara mu babyeyi animo daiseme ya hadaibo hazike, amamara mu rubyiruko papa naimo nangiza atibora nayibora isiki aribotaya amamara zange. Asante Yesu, unayime amamara muri ubwoko buri hano hantu, ongera Mwami wahindurira imyambaro Mana, abe imyambaro yari imaze gucika, abe yari imaze kwangirika, nimo nangiza wongere ubambike indi myambaro mishyashya, kugira ngo ubwo wenda kuza gucyura itorero Mana tuzagusangane twese nta mugabo turiho. Ngaho Mwami riherekeze rero, kandi gahunda zose kwerera imbere yawe Mwami uziyoborere, tuzaye tukwizeye mu butware bwa Yesu waneshe. Urakoze Yesu. Amen.